Kandi rega bacuruza ubufuka. Kandi rega cyane cyane nshaka komboka bwombo bwombo n'ibiraya hano. Umva nkubaze we. Ako shawura ari ndubaza umbonye icyapa cyanjye abagenzi bagahambirwa. Ngoye kuri YouTube gukina comedy ndashyuha. Magana bari musa microphone bagahambirwa. Nukomera narakubonye kuri YouTube ndakwishimira. Abakomedi muratukana. Ariko icyo mfa n'ubugabo bugufi bureshya na simukadi zatuje. Uko kareshya ni nako kareshya n'umunsi umukara bagahambirwa. Uzi n'ikindi ubundi akanze tubanza. Muremure wamanuye imvura. Hanyuma se kuba warabaye mugufi n'Imana yaguhaye ibintu byo gusebanya se. Ndi muremure namanuye imvura none ubu se ntago muriye nige wayimanuye. Vandi ndashaka ntabwo uriranga muntu. None numbonyemo nida nkaba ndi umukozi wayo usengiye kukugurisha iranga muntu ryacuruza iranga muntu wowe. Ugiye nidendanga muntu. Akubwiye ko yakoresha. Mbana n'ibiraya hano. Hanyuma nakubona guresha n'igitiritiri hasha hosha nuze kumbi ibintu byo kwikubitira rwose urabizi nta n'ikibazo ubu. Ukubabona mu makoti mwanegirije naho muri ibintazi. Hanyuma se nyuma yo gusebanya no kuburesha gutyo ibyo byo ntanabyihanganiye bagutumye no gusesereza abantu. Sasa rero uzi ikindi reka nigire kwiduka ko bazajya nshaka yo. Uwo kisange na Celestine w'umusanze yasanze sister asambana mu gisambo amusenze ubona sana sosha kuba nta kwihanganira bari kuvugana nawe ibyo byo byonyine ibyo byonyine. Akuze n'ikindi baca umugani mu gifaransa ngo la casa de papel professeur ni umujura. Bombo clap. Umwana abona umwana wose ntaye kaniye kwigurira. Igihe nakizwaga kwa muganga baraduhemukiye ibintu by'ubukingirizo basigaye baragize nta kugura shanana nahonge akusha menya impamvu momba ari ibikobwa biyanjyana njye ntabwo nabyemera ibintu byose bimeze neza abakire nuko tubayeho nuko tubayeho kabisa ubuse nta mukiriya wibaza kugeza saa 5 ucuruza nkaba nta mafaranga nabonye kwanza kugira n'ubukingirizo bwanjye koko uko bazatuma asubira guhinga ikingizo bwanjye bwabuze isoko shamana yanjye ibintu birakaze sha none ibintu byarakaze kabisa sha bimeze nko guhonyora inda kumushinjira gaswe ibintu byarakomeye ibintu byose mana yanjye se koko ibirungo si ibirungo ndabigabura ari byo byonyine koko sha nta bakiriya ntacyo ariko wenda uyu munsi ndaza kubabona nta kibazo nawe n'akagabo kantera umwako hariya ku muhanda ariko uwo mwako ntabwo nzawukira. Oh my days, no. Ariko abantu bahano serivisi bimeze bite? Bombo clap. Nagiye kira kubusa ikigabo kiranyica. Nk'umugabo rutuzuye ruranyica pe. Kandi doze tuganira rwancengereje rwamangamye kumbe rufite n'iduka. Eso. Kandi muzimubwira indangamuntu ugamenya yariyo. Kuko ndirwe mu iduka rurabimenya. Reka nze ndubwire ndwekere ndubwire kuko sinari ibintu no munsi nta gakingirizo reka nze ndubwire numve ko nibura akantu twafasha kandi mpfa kurubwira numve mwiriwe twiriwe baho twe ntitwiriwe abagabo wowe wamfatanya imana hanyuma ndagupatana uri pariseri cyangwa uri ikintu uri igihururo kijyana abantu se ndagupatana uri ndagupatana uri umuzigo ndagupatana uri igiki cyangwa uri imyanya y'imbwa ngo yigendere sawa nyine tuva amagambo menshi ngaho nyihera agafuka kose se wakagabo urya cyane simukadi ya 4G wo kwiri unteshereza umutwe kare kose iyo mbwira agafuka sa agafuka washakaga reka nagwe agahambirwa hapo kuri ndura aho ngaho sa agafuka washakaga. Oh my God. Sa agafuka washakaga kare kose turimo tuvuga amagambo menshi tudonoberanye nk'aho wagira ngo turadoda si ibyo washakaga ni agafuka ushaka sa akira mara bwacyo ako icyo gikoresho bakoresha bombi. Okay, sa agafuka ushaka ko nguhereza se reka nkaguhe. Achi. Bombo clap. Original. Oh my God. Umayina mifuka wambonye nk'umukarani cyangwa mbonye nk'umuyede. Ibyo ni ibyo uri kwivugira mpereza amafaranga yanjye. Ntiwambwiye umufuka sinawugwaye yewe ngeretseho nakarangagije mituweli n'iki. Si umufuka washakaga nawuguhaye. Tora ahubwo mpereza amafaranga ni 800 1000 umufuka 100 800. Ni 800 mpereza amafaranga barubaru. Bose nabonye nijije mutwe reka none mbikubwire mu kinyarwanda cyeruye cyo mu kinyarwanda cy'abanyarwanda cyacu bwite. Shaka ikintu bita agakingirizo. Mama wo kwisanga Sara sambana mu musigiti, Sara akamusanganyiriza ibisongo wa musenzi. Yesu we, iyi ni malaya wawe. Urashaka gaki? Yego man. Iyi ni malaya wawe, urashaka agakingiri? Mu rugo baramenye ngo mupe inyanya, umunyu, injanga, amavuta, ibitunguru, biswi, ji n'umunyu na korofani. Ubwo barambwiye ngo makaji. Iyi kaji kitwa nguki? Energy. Energy. Nta kibazo, ariko karibu kiriya, karibu cyane. Mwega mwe muri abakiriya beza. Tugomba kubaha. Ese musore, ko mbona igihe wahagarariye hano ko nta kintu bari kuguha bimeze? Ese ko bakubwiye ji ya energy wahitahanye iwanyu ukajya kuyinywa ko bayikeneye, ibyanjye birakureba. Urateje umutekano muke hano, waje gushaka agakingi? Icyo hano ko muje amagambo muravukana. Uri gushaka kugura agakingirizo, basi kagure ugende wirinde. Umusore ko mbona ukureshya ariko amagambo. Basi reka nigendere. Mbonye bahungu mwe. Ubonye ibiki? Kangu ugiye kwiroha. Ariko ubundi naranakaguha. Banza umbwire umuntu mugiye gusambana niba ari inzobe cyangwa ari igituku. Kuko ngiye cuza ubukingizo butandukanye. Hari ubw'inzobe, hari ubw'ibikara, hari n'ubwanyamweru, hari n'ubw'abazungu, ubw'abarundi, ubw'abayapani, ubw'abashinwa n'ubw'abadage. Mbwira ubu cyagakingirizo uje kureba. Noneho nshaka agakoreshwa ku badamu. Uzi n'ikindi? Uzajye kumusaba kwa muganga. Oh my days.